Rwanda. Alo, alo? Yego. Mungeri, uretse gukomeza guhangana n'inzego z'umutekano. Oya rwose afande, ntabwo ari ukubakupa. Njyewe nimba ndimo ndababwira ngo ababyeyi baratunaniye, mujye mutwumva rwose. Erega mungeri, ndakumva rwose, gusa nenda ndakubwira ngo Asara acumbikiwe kuri polisi, aho kugira unyumve ugahita ukupa. None si uko ko mwagiye kumufata mumujyana kuri sitasiyo ya polisi, data iyo mumuherekeza akagera iwe, ko afite inzu nini, ntabwo yari buryame? Wa muhungu we, niba ushaka amahoro, gabanya iyo miziki twumvikana. Ntazo ngabanye, nta izi ndirimbo ntabwo ndi buzigabanye. Ngewe mujye mumbabarira, iyo mbabwiye ngo umubyeyi yaratunaniye, God have kuki kuri mercy sitasiyo ya upon polisi us. mwumva ibibazo by'ababyeyi gusa, ntimwumve ko natwe abana ababyeyi bajya batunanira? Ati bwo mungeri, nshimye ko waba urimo uratanga n'igitekerezo cyumvikane, wagitanga muri ubwo buryo. Ndagira ngo uze hano kuri polisi tuvugane. Oya. Turashize none. Agahungu ko gakomeje gufunga umutwe ra, kanywese mw'ivuganire. Mume ntacyo, mume tuvugane. Muzehe, kiravuga n'umuhungu wawe. Muze bite?